Nongeye kubasuhuza abantu mukurikiye iyi channel. Ndagira ngo mbakorere introduction y'ibintu tuzaganira kuri iyi channel. Mu minsi ishize narebye video, umuntu arampfunyikira, arambeshya. So ndagira ngo umuntu wese uzakanda subscribe kuri iyi channel amenye ibintu tuzajya dutangaza kuri iyi channel. Ni ukuvuga ngo iyi channel tuzacishaho ibiganiro byose, amakuru, amateka ku basitari bo mu Rwanda no hanze muri rusange. Hari ikintu giherutse kumbabaza. Mperutse kureba videwo imwe umujama yakoze, wari kutubwira ubuzima bw'umusitari. Nanamuzi umusitari sha, mbona arambeshye. Ndafata icyemezo cy'uko ngiye gufungura channel isobanura ibintu neza neza, amakuru ya nyayo ku musitari. Abantu baba bashaka kumenya ibintu byabayeho bidasanzwe, abantu babayeho mu mateka, ubuzima cyangwa se ibinyabuzima bidasanzwe kurusha ibindi ku isi yacu. Ibyo ni ibintu tuzaganira kuri iyi channel. Wajya muri comment niba ngubu urabyemera, ugahita wandika ati: "Nkorera kuri uyu nguyu n'uyu." Nanjye nusanga nkubeshya, subscribe ntuzayikanda. Njyewe ni ukubaha ibintu by'ukuri kandi byizewe, buryo nta muntu uzigera abyicuza. So guys, iyi channel yitwa Flash, dukomeza tubana. Nkushishikariza gukanda subscribe kuko nutayikanda urimo uracikanywa. Iyi channel nyifunguye nyuma uko ngiye ndeba, nkavuga ati: "Wenda reka ndebe nk'urugero, reka ndebe nk'amakuru kuri Yefanta, ubuzima bwe bwite muri rusange." Ntabwo yabura, uragenda ukayabona. Ariko ikintu ubona cyo ni uko ubaye unamuzuze n'iwabo, usanga umutipe niba avuka iburengerazuba akubeshya ngo avuka iburasirazuba. Ibyo rero nawe niba uri umufana wanjye ukaba wumva warabyinuka, nanjye ibyo bintu simbikunze kabisa. Kuri iyi channel rero tuzabana muri byinshi, munsaba videwo ku musitari nyikora, ibisobanuro ku buzima bwe bwite mbibakorera. So guys, nagira ngo mbasobanurire ibintu tuzajya tuvugaho: ibinyabuzima bidasanzwe, abantu babayeho mu mateka, imibereho yabo, background y'umusitari runaka, yaba umukinnyi wa filime, yaba umukomedi, yaba umuhanzi. Genda ready kukugezaho ibintu by'ubwenge. So kugira ngo wumve ko ibintu biri sérieux, ihita ujye muri comment uvuga ati: "Ngaho tubwire kuri runaka," ubundi tugusuzume turebe. Njyewe umbwira umuntu wese ushaka, ubwo nubona nakubeshye nanjye subscribe ntuzayikanda, ahubwo uzabwire n'abandi, uzasharinga uvuga ati: "Iyi channel nayo irabeshya." So guys, ngenda basezeranyije ko muzabona amavideo meza kandi aryoshye. So guys, ukande subscribe. Njye ndi Flash. Wakanda subscribe aka kanya ni ukwikorera, kuko uri kwiteganyiriza ibyiza n'ubumenyi uzunguka bwinshi kuri iyi channel muri rusange. Ubuzima bw'ibyamamare ahantu henshi hatandukanye ku isi utarusi, ni ibiki bihabera, ni ibiki byaranze isi mu mateka, ni ibiki bigezweho, byose ibyo nibyo tuzumva hano kuri iyi channel.